Umwana w'intare. Ninde mbonye? Vayo, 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 vayo hano, vayo, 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 ya, vayo, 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 shyira hano, shyira hano, shyira hano. Gaha. Gahanga iki? Ntabwo uzi kuvuga. Ameza angahe? Ni amafaranga. Shyira hano mwana, ameza abaye angahe? Ameza. Amezi. TikTok byagenze bite? TikTok byagenze gute? Monetize. YouTube monetize. Ngashyira hano. Oya, oya, iki? Shyira hano. Gaha nyine. Oh, gahanga iki? Shyira hano amafaranga amafaranga nyine gaha twari twavuganye. Twumvikane mwana, ujye ubarewe ku bintu uvuze. Shyira hano amafaranga yanjye, amezi 4 wavuze ryari? Mu gitondo yakuzanira, warayazanye. Amafaranga narayabuze. Oya, uyabuze ute? Amafaranga narayabuze. Kuki uta imyenda wambaye iguze iki? Ikote wararigiraga, kuki utabuze yo kugura ikote? Amafaranga yanjye. Ga amafaranga buri gihe umuntu Kuki aba ubura agomba yanjye? kuyakoresha, Kuki gaha. ubura ya nyine? Kuki ukoresha Yawe yanjye? ariko tuzayahiga ga, nzayahiga. Nzayahiga, uzahiga iki? Amafaranga yawe. Amezi agihe kingana iki? Amezi 4. Uravuze ko uzayama ryari? Mu gitondo cyaho. Ni ngacya haciyeho igihe kinga iminsi magana angahe, mirongo ingahe, ngamereza narakwiyamwe. Gaha Ntabwo amafaranga nageze. nyine gaha amafaranga yarabuze. TikTok byagenze bite? Monetize. YouTube monetize. Uvuze? Monetize. Oya gaha urabeshya. Abakomediye mumeze neza. TikTok ifite abantu bangahe? Ni amafaranga yanjye. Oya, mpa amafaranga, mpa amafaranga manu, twumvikane mwana bro, tureke kugorana. Amafaranga. Dudu, Dudu. Amafaranga nayo. Dudu, wavuye mu rugo uvuga ngo iki? Magaha, njyewe urabizi Dudu ni inshuti yawe, nguriza nzakwishyura. Nganyishyura. Gaha igihe amafaranga yabuze ari ejo, noneho ubwo uzaze nzayaguha gaha. Inzahe. Ejo bazaduhera. Inzahe. Mu rugo. Naje iwanyu ryari? Ntacyo ubwo nzayakuzanira. Bande hoya, bande bazabahemba? Nzayakuzanira. Bande bazabahemba? Bande? Ukazi bazaduhera. Ukora he? Nkora he? Ukora he? Savuze ko TikTok yabaye monetize se na YouTube. Ni nzi. Ejo bazaduhera. Ejo nayawe, uyu munsi nayanjye mereza. Umunsi bwo nyine. Oya, ejo naya mbabarira ma. Nanjye mfite ibibazo byanjye. Mereza. Nubwo amafaranga uzabona ejo gaha. Ejo ryari nyine? Ejo mu gitondo. Ntabwo bivamo. Se ubundi gasi nemera ko nkuri imideni? Ubivuze neza uti undi mideni, nganyishyura. Ngajya kundega. Kugira ute? Kundega. Dudu, Dudu, ega hanguriza amafaranga nzakwishyura. None ngo njye kugira ute? Kukurega? Eh, Nizo nyiturano umpaye? eh. Njyewe njye kukurega? None se gaha reka nkubaze. Uri kumva? Oya, mbaza. Nujya kundega nyine ubwo amafaranga yawe uzayabona. Ninkurega uzanyishyura? Eh. Wanyishyuye ntarakurega? Mm? Mfite imbaraga zo kujya kukurega? Ubwo imbaraga Ndakugurije, uje mu rugo, ndakugurije, nguriza 10, none njye no kukurega? Nyine igihe Njye no kukurega. amafaranga Njye no kukurega. ataraboneka. Ibintu byo kurwana nyine Basi iki? iyo bijemo nyine ntabwo ibyo bintu bizamo? byo kurwana byo ndabitinya. Kunyambura byo nyine. byaraje. Byaje Kurwana noneho- kunyambura byaje mu iminsi ingahe? Kurwana Amezi noneho 4. reka tubitekerezo ga. Nahiga n'ingwate ga, nahiga n'ingwate. Uyihigana nande? Uyihigana nande? Ingwate ga. Oya. Naguha n'ingwate ga. Uyihande? Ntabwo ari ingwate. Urayihande? Wayigusabye? Ntabwo ari ingwate nayigusabye mwana. Naguha n'ingwate gaha, naguha n'ingwate. Ese ga nta n'ubwo wampa n'umupira ga? Umupira. Se ubu noneho ndanyura hemeze gutya ra? Ndayicuruza ikindi gihe, mujye mujya ibyo mubashije kwishyura. Bajyamo se mugeze mu buke bro? Samiri. Iki cyangwa nyine tu cyangwa. Ninde wakubwiye ko nshaka icyango njyewe? Zino nkweto ndaziguhera make. None se urabona njye nyine inkweto? Njye Nudusaba nyine. mwana. Eh? Nudusaba nyine boss, nahuye n'akabazo, nshaka umuntu wandwana akangurisha atondo. None se wari uzi ko njye nawe turi buhure? Nyine nuko ariwe mbonye hafi, ndavuga uti nawe uri umujene, ufite gusanga dukeneye. Ese ninde wakubwiye ko nyine inkweto? Aka gapira nyine, pana n'inkweto, mfite n'imipira. Urabona nambaye ubusa ngiye ku buryo nyanya imyenda. Wa nyine boss wanjye, wabinkorera, ndaguca Ibiki make. nkukorera? Ibiki nkukorera? Ariko Abanyarwanda mwabaye mute? Boss. Tangiye ibiki? Boss wanjye. Tangiye ibiki? Fata Oya. ibyaha, fata ibyaha, fata ibyaha. Nuko muzaze Basi bitatu, nuko bitatu, mugurisha. bitatu basi. Nuko mugurisha. Bitatu, bitatu, boss wanjye, binkorere nyine, siyo? Ariko ubundi ubwo ntabwo wabyibye ubundi. Wabyibye. Nibyo nari nambaye, urabona nizo nari nambaye, nuko nahuye n'akabazo, mama wanjye yagize ikibazo, ndashaka kujya kumuvuza. Wabiguriye he? Wabiguriye he? Mama wanjye yagize ikibazo, ashaka Nyine wabiguriye, wabiguriye, wabiguriye? Mu mujyi hari tagisi, niwe wabingurishije mu mujyi. Mama wanjye yagize akabazo, ni ukuri boss, ndwanaho mwana. Si imyenda- Ntabwo ndi umuzunguzayi. Imyenda yambawe Ntabwo ndi ayigura umuzungu igurirwa mu pe. mujyi. Imyenda yambawe igura Kwa tagisi igurirwa mu mujyi. Kwa tagisi. Ko mbona ishaje shaka? Njya ndaguhera make, ndwanaho pe, mfite ikibazo gikomeye cyane, nshaka amafaranga. Yasubiye inanga. Rero mpera 5, nguze 8, mu 5. 5 se n'inka ndi kugura? 5 n'inka ndi kugura njyewe? 5. Eh? Urama ngahe se? Urama ngahe? N'izi nkweto ni sirayidi n'iri kote. Umupira. N'iri kote. 7, umupira na 75. Eh? Ntabwo 75. Iki? 75. Angahe? Mwana, 75, ibintu byaramanutse ku isoko. Kuri izi nkweto, umupira we turumvikanaho nyuma. Kuri izi nkweto sirayidi ntabwo ari nk'izi nambaye, ibyo biratandukanye. Urama ngahe zo? Ko numva biremereye? Iyi zirakomeye, ni original, bazita sirayidi, zirakomeye tu. Izi ngizi cyakoze Eh? Izi ngizi cyakoze tugenekereje ntabwo na izi ntabwo najya munsi ya senyisa rwose. Senyisa, senyisa wapfura we y'u Rwanda. Zireke, gura umupira, gura ikote, Ikote se ryo? Ibyo ndumva tutashoboka, ntabwo uzi agaciro kawo byo aho bigeze. Ese ubiri ikote mbona Ikote ryashaje? Nshakamo 40. Mirongo ingahe? 40. Ako sha, siko wikanda ari ikibanza cy'igahanga uri kugura sha? 40. 40. 40? Yego. Cyakoze nakubeshye pe, iri koti ntabwo narenze inote y'5. Eh? Inote y'5. Iki? Inote y'5 wapfura we. 1000? Rwose. Na 500 y'amanyarwanda. Y'amanyarwanda. Ubundi wabona nk'uwa mwana byibye mwabaginga. Umujene kiri gute se? Nabigukorera, ariko turi makeya ijisho se ikize bigukorera se, rebamo nyine tu, cyangwa nyine turanaruye, cyangwa muzi agaciro kazo tu, ni makeya tu. Ese se sha, kuko mbona zisa nabi sha, ubu ngubu ntabwo uzizi? Cyangwa cyanjye nyine tuba byagoranye nk'umujene, nkatwikirika isumbire ni makeya. Hari n'izanjye nyine tuzi ese urashidika nk'izi do kirenge n'icyanjye ni ruganda. Izi nkweto n'izi bigahurira? Oya, izi mwana byakomeye, turabizi i Kigali nawe uri umujene, uzungamo ubukirana igenda. Shaka mangahe? Shaka angahe? 7. Angahe? 7. 7 nusanga ni mu isoko mwana, kuzigura ni 7, no nta no mu nzira zisa na gutya ngo nguhe 7. Ngagira 6 5 batangaye 6 5. Izo faranga ndi buguhe inoti ya sengisi. Eh? Sengisa. Angahe? 500. Magana ko mwese warose inoti ya senyise mwana, mbese izi ngo 500? Se sha, ko numva tugera benshi sha, ubwo ntabwo wazibye? Oya, n'izanjye ahubwo, n'izanjye nyine tu, n'izanjye ahubwo, gura tuba. N'izawe nkaba numva uri gushyira mu bwishyu. Wa nyine nuko ari undi twari duhuye nawe, we yarari kurenzaho make da, we yarari kuma 5. 5? 5. Sha, ngenda guha sengisa nyine ya zeru ihera, yikureho kabisa. Senyisa? Sengisa. Ubundi se turetse guhendana nyine, tunyeneye amafaranga ngwije ukuri, byose twumvikanire hamwe, tubigurire hamwe byose. Oya, harimo n'umupira utajyana, ikote ryonyine n'umupira. Eh, umupira aka kabarisa se shawo, tugiye si ko nzi ko sha tuba twihagazeho ariko ko Wenda urazi. akaguhera make ntarebe byose byose. Ko ntabwo- Vugira hamwe vugira hamwe byose byose, vugira hamwe ntarebe. Ah, okay, ndaguha 25. Angahe? 25. Ikoti ni angahe? Ikote ndaguhera 10. Iki? 10 nyine. 10 ry'iki? Umupira angahe? Umupira nyine. Ahubwo nari nguhaye menshi. 10 urumva? Shyiraho 5. Kuri 15. Na 5 15,500. 10 5. Oya, ibyo 25 ibi byihorere. Oya, Ibyo 25. naribeshye. Oya. Hari ukuntu Gutyo byaba kuburana ima. nawe. Nyine ndi kuburana nawe. Oya nyine boss, ntabwo ari ukuburana nyine. Naguhaye ungahe? Nyine yazana izo 27 ntarebe n'icomoke. Okay. Ubwo 25. Uriya 25. Oya ni 15,500 bro. Oya, nese wavuze angahe mwana? Oya nyine Nese wavuze angahe mwana? Sinakubariye se. Oya, ujye uvuga ibintu nk'umujyana Fata 10 ushyireho angahe? angahe? Kwisubireho kabisa. Oya nayo Uvuze ngayo. Nimba 27. atarayo subira n'ibyawe. Uvuze? 15. Cumi na bingahe? 15,500. Urisubiye. Seke 12. Nese nabyibye mwana. Oya ujye umenya mwana. Agumana turebe Oya. ko ubekeye cyane. Asha ubwo uno ntabwo wabyibye sha. Ahubwo se ongeraho makeya se boss wanjye, ongeraho makeya kabisa. Oya ntabwo ndinza kuri 15 mbese. Nimba wumva ushyushyemo mbwire nyaguhereze. Kuko ureba nawe ukuntu wisanzuye, reba ukuntu umeze. Ese nta nubwo utekereza nk'urugero kandi sha ubu wasanga naranayibye. Oya oya. Haha, ibyo kwiba byo ubiretse ahubwo. Ongeraho makeya nawe imfobya cyane bigeza. Ntabwo ari ukukumfobya. Oya uri kumfobya. Ngaha basi wenda mumbyeho 5 ko wari umpaye. Mumbyeho 5 wombye arabyimenyera. Ntabwo naguhariya nakubwiye nimba ushyushyemo mbwire rwose. Areye 25 ya minani. Oya 15. Angahe? 15,500. Urasizeho ama ngaha nari. Okay. Koze n'ikindi mwa ishyura nta kibazo. Ariko imyenda yawe. Oya ishyura nawe nta kibazo ni iyanjye. No. Iyanjye tu oya ni iyanjye. Urabona kuvuga ngo imyenda ufite ikibazo tu. Urabona itankwira se ni iyanjye. Tu. Iyanjye nyine tu ntabwo nayibye nta muntu uzayigufata nawe muri ishyura. Okay. Noneho uri kwihuta. Ndashaka nyine twakubazo nari nagize nako nashaka kujya kuyakemuza amafaranga nyine. Ubwo hari ahantu nashaka kukwereka hari ahantu tujyana nyine nkahita nkwishyura yawe nyuma nta kibazo twagera. Uvuze? Kwishyura. Oya tugende hariya ruguru nyaguhe ntarebe. Uvuze? Tugende hano ruguru nyaguhe. Ehe. Hariya ruguru nyine ndi kugibonye nzamuka. Nese uri kugerekesha nta mafaranga ufite? Aka kanya nabicira mfite na njyana tuzamuka hariya ruguru. Ujye kuyahiga unyishyure. Oya ntabwo ari ukuyahiga Ni ukugera turagera gute? mu rugo nyaguhereza. Iwanyu ni he? Ni hariya ruguru uzamutse gutyo ugakata ruguru nyine. Hariya ruguru. Uca he? Hano gutyo ukazamuka ugatambika ruguru nari agapangu nyine tu. Ahantu ruguru hari akayira karimo n'akantu hari n'inzu y'amabati ashaje. Ndakeka ra. Hariya ruguru. Uzi n'ikindi? Ubuze isoko gasubirana nyirako ntereza ibyanjye. Tugura ibintu ufite amafaranga. Bijyane mumbe.